bw'ubuzima. Umugore wa Yongwe mukakarisa Bibiane yaratarahagera ariko membu n'umupasteri wa Yongwe witwa Koroneye ni nanjye wamuhamagaye ndabimubwira ntabyo yarazi. Yego. Rero abantu nitwirengagize ko ejo guhera ku isaha ya saa mbiri hari harimo haragwa imvura yitwa ya indi meze nk'impangukano. Iyo mvura noneho rero ku munsi w'ejo hagaragaye umusamariya. Uyu musamariya ni bya bindi umunyarwanda byawe umwana mwita ndicunguye ni umupastoro wa Yongwe wimitswe na Yongwe utuye imasaka witwa Emmanuel. Yego. Uwo niwe wazanye icyangombwa ciwe cy'umutungo w'inzuye afite imasaka agihereza abavuka bagishyira muri systeme ya dosiye ya Yongwe. Wabyumvise? Ndabyumva cyane. Nuba ngo muri systeme ya dosiye ya Yongwe umushinga cyaha muri systeme yahise abona icyo cyemezo cy'umutungo. Ejo ngize gutya mbona ikiganiro vuga ngo ikiganiro subiramo ngo ikiganiro ngisubiye wakoranye n'umuntu witwa Maitre Redwema Solutions aduca intege ngaho. Umucamanza yabajije Maitre Rugazura ati none se urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rwirengagije ubusabe bwanyu uko yabura nari hanze mwabugaragarije ingwate. Iryo jambo umucamanza rivuze iyo ni kwe wabyumvise. Umucamanza ubwe yavuze ngo mwari mwamugaragarije ingwate hanyuma ntiyumva ubusabe bwanyu. Nzizera maburaza kubwira Yongwe ngo afite lisanse yishema TV ngo ya agurisha Yongwe resource license lisanse yishema TV. Wabyumvise neza noneho Yongwe ngamuha miliyoni 20 zari kwa 25 ari n'amagambo yasobanuwe na Theo gukweza ati Yongwe izo miliyoni azikubitira Nzizera aza Nzizera. Noneho nyuma yaho Yongwe ati rero ibyo yangurishije narabibuze nsubiza amafaranga yanjye kuko Nzizera ngo yari yarahaye sheke Yongwe. Yongwe ngo agiye kuri banki asanga iyo konti ntiheruka ari kuba yakora no mu myaka nk'ingahe asagira fuzi. Yongwe ajyanye ngo ikirego muri ribu noneho oya noneho Yongwe yagiye muri ribu Nzizera amuhamagara avuga ati ngwino nguhe sheke ugende urotire amafaranga yawe nta mpamvu yo kuduserera muri ribu. Yongwe ntiyajyana ikirego muri ribu noneho yahawe sheke na Nzizera ngo agiye kuri konti asanga iyo konti yaruka gukora nko mu myaka ingahe yatambutse ntakiriho ku buryo ngo yari yamuhaye Yongwe zari miliyoni 25 noneho ku buryo Yongwe ngo byamuteje n'igihombo cy'inzu ngo yari afite ku irebero yanziza kugendera muri ibyo ku buryo ngo Yongwe yari yatangiye iyo nzu ni no mu manza. Ariyo mpamvu ubona Yongwe yabuze ingwate atakaba yabura ingwate y'inzu nziza yo kwirebera. Iyo nzu ubu ifitwe na Nzizera nirumva urumva iri mu manza uko biri kose urumva niho byerekeza. Ejo uri mu bantu bitabira urubanza rwa Yongwe yego ukoresha na Maitre y'ikiganiro ariko nta handi hantu nabitangaza habi wawe ntiyigeze ubivuga naho cha kugira ngo ducacure ejo winjira mu rubanza kugeza n'ubu ngubu utubwiye kitu kidogo buri kantu kose kabereye hariya mu rukiko. Yego. Nibyo koko ku munsi w'ejo watambutse tariki ya 27 z'ukwezi kwa 11 nibwo bwana Apotre hari Imana Joseph uzwi ku izina rya Arias Yongwe yaburanye ubujurire yari yajuririye urukiko rwisumbuye rw'akarere ka Gasabo rukorera Rusororo mu murenge wa Rusororo. Ubujurire bwiwe rero bwari bushingiye ko yagaragarije urukiko ko ari umuntu ufite ubunyangamugayo kubarirwa mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali mu gihugu cy'u Rwanda agaragaza yuko ari umushumba wabyimikiwe wabisigiwe mu buryo bwemewe n'amategeko
agaragaza yuko atigeze ashyira tarif muri ofisi, atigeze agaragaza ikiguzi icyo ari cyo cyose, ko agomba gusengera, ko agomba kubanza kumuha ikiguzi runaka. Ibyo bigaragariza uwavuga ko yabigaragarije urukiko rwa Kibagabaga. Avuga yuko uwitwa Bugingo Faterne wo mu karere ka Ngororero umushinja 75,000 ko yabimuhaye, agaragaza yuko ari serivisi barandanaga bahanaga, ko Faterne yashakaga ko Yongwe yamukorera indirimbo muri studio, hanyuma Yongwe amugaragariza yuko uburyo zakorwamo, ndetse ngo anamuteza intambwe amugeza muri Radio Umucyo, amwereka studio ya Radio Umucyo, muri Radio Umucyo ko ari studio ikora indirimbo, ndetse ngo na Yongwe TV ubwayo ikaba ifite studio. Hanyuma rero akaba yarirengagije ko ari amasezerano bagiranye yo kuba yamufasha kugira ngo amukorere indirimbo, hanyuma undi nawe amuhaye 75,000. Anavuga ko cyane cyane ko 75,000 atari gukora n'indirimbo za Faterne, ko ahubwo yari yashatse kumufasha nk'umuntu, nk'umwana we, nk'umuvandimwe, nk'umuntu we yari yamufashe mu nshingano, nk'umuntu yafasha mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Agaragaza rero ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo rwabyirengagije, asaba urukiko rwisumbuye rwa Gasabo ko rwamurenganura kuri icyo kirego cya Bugingo Faterne, ko rutaha agaciro iby'ubushinjacyaha bumurega ku bijyanye na Bugingo Faterne. Hanyuma rero hari uwundi nanone wa 2,200,000 witwa Pierre. Uyu Pierre ni umugabo wa 2,200,000 yitwa Ngabonziza Jean Pierre, yatanze ikirego ku itariki 9 z'ukwezi kwa 10 2023. Yongo avuga yuko uyu nguyu ari inguzanyo yamugurije ya 2,200,000 ko ngo bahanaga amafaranga Yongo Pierre ataba yafite, Yongo akayamuguriza, Yongo ataba afite amafaranga Pierre akayamuha. Nanone yongeraho ko uyu Pierre ngo yatuye mu karere ka Bugesera, aho ngo yaje kugirana n'ikibazo ndetse n'umugore wiwe, umuryango utameze neza, ku buryo Yongo yabajyaga hagati, ku buryo yabungaga yunga umugore n'umugabo, nyuma ngo kubw'amahirwe y'Imana baza gusubirana. Ariko kandi uyu Pierre ngo yamaze n'igihe kirekire aba kwa Yongwe mu rugo bamucumbikiye, akavuga ati rero ntabwo urukiko ati ntabwo ubushinjacyaha bwari guha agaciro ikirego cya Pierre Ngabonziza, kubera yuko kigomba kuba ikirego mu manza mbonezamubano, hanyuma cyane ko abunzi baho ntuye, urukiko rw'abunzi rwaho ntuye mu murenge wa Gisozi yari yabaregeye, hanyuma urubanza bararuca bemeza yuko ngomba kwishyura 2,200,000 za Pierre. Ati urubanza banaruciye ntari, ariko sinajijinganyije, ntabwo nabihakanye, ati nemeye ko nzayishyura. Ati rero nari ndi muri prosesi, nari nabimubwiye ko ndi muri prosesi yo gushaka amafaranga ye ngo njye amusubize. Ati rero ngasanga icyo kirego kitari gikwiye kujya mu bushinjacyaha n'ubugenzacyaha kugira ngo mbe nakiregerwa, kuko cyamaze kujya mu bunzi n'ubundi abunzi bakagiha umurongo. Hanyuma akaza undi mudamu, haraza undi mudamu w'2,200,000 ngo washyize 2,200,000 kuri telefone ya Yongwe, akagira ati n'2,200,000 y'amanyarwanda ayangaya rimwe kabiri gatatu kane 1,600,000,000,000 by'amanyarwanda ayo. Hanyuma akagira ati jyewe nabwirije ubutumwa abantu benshi, mbwiriza kuri televiziyo iwanjye kuri Yongwe TV, ati ndetse n'ahandi mbwiriza ubutumwa bwiza, ati harabona sengeye nasenganye na benshi, harabona senge badafite icyo bafite, uyu munsi wa none bakaba bafite ibyo bafite. Ati si rimwe si kabiri mbona abantu banyohereza bati mushumba twohereje ituro, wabwirije ijambo ryafashe ubuzima bwanjye, wakoze cyane nakohereje ituro. Ati rero ibyo 2,200,000 nabibonye kuri telefone, ariko sinamenya ngo niyo wabimpaye, sinamenya ngo ati niyo yaza akajya imbere yanjye ari abantu 3-4-5, ati sinamenya ngo niyo nguyu wohereje 2,200,000. Ati rero murumva mu by'ukuri nyakubahwa perezida wiburanisha ati
ntabwo nari nkwiye kuregwa 20,000 cyane ko ntigeze mbisaba umuntu cyane ko ntamutegetse ngo nk'ububare w'20,000 ahubwo nabisanze kuri telefone yanjye. Hanyuma rero ubushinjacyaha bukagira buti bwana perezida wiburanisha ati nanjye ndi umugatulika uwo n'umushinjacyaha ati nanjye nk'umushinjacyaha ndi umugatulika nsengera muri gatulika atari ko twageze tugira umupadiri twageze padiri Rugirangoga Obart ati padiri Rugirangoga Obart ubu yarasinziriye yavuye muri uyu mubiri mani muhiruko dacira ati yasengeraga abantu benshi atari ko muri ku gusengera abantu benshi ntabwo yigeze asaba umuntu numwe igiceri mbere yuko amusengera ati na nyuma yaho ntabwo tuzi ko yasabaga amafaranga ati rero umushumba pastoro ni umuntu uhuza ati ni umuhuza w'Imana n'abantu benshi ati rero ntabwo hari Imana yarakwiye gusengera abantu ari uko abanje kubasaba amafaranga ahubwo yakaba yabasengera nyuma babohoka bamara kubohoka bagafatwaho ubwabo bakaba bamuhereza iryo turo ryo kumushimira ry'ishimwe agashimwe uko niko umushinjacyaha nawe yabivuze. Hanyuma metere rugazura yarafite abametere babiri ejo ubwo ndi Francis Francis na metere rugazura rugazura yabo ubyushye cyane yego yatamiye abahungu wabibonye duhagaranye ku naraka ubwo se wari uwe uziko uriya sinamuhobera ngo muhuze reka sura wahuze ahubwo ntabwo namuhobera ngo wagira ngo ni cyakiruga cyamuhabura akomba bari suka umutuka reka kakarunga kitwa gahinga gahagaze iruhande rwa muhabura niko mwako mwari mumeze. Hanyuma metere rugazura ati bwana perezida wiburanisha Yongwe ni umupastor wimitswe ku mugaragaro wasengewe ku mugaragaro mu buryo bwemewe n'amategeko yasizwe amavuta y'ubushumba ati kandi kindi yemerewe kwakira amaturo icyacumi n'amaturo ayishimwe na yamutima ukunze ati n'ituro ry'ubuhanuzi araryemerewe ati kuko ari umuntu ufite imyemerere itandukanye n'iya gatulika ariko ni nako bimeze niko bimeze urumva Yongwe na potere padiri rugirango padiri Obaridi padiri Obaridi ni umugatulika Obaridi amahame ye aturuka Roma yego anahembwa umushahara guturuka stati yiwe nuvuga ngo abapadiri abasenyeri hari amafaranga bagenerwa yitwa gahimbaza musi nabo urabyumva neza metere wa muvugizi wa gatulika witwa padiri ntuze rushigajiki Piero yigeze bivuga ko badahembwa umushahara kwabo bahabwa agasabune ibintu nk'ibyo amavuta ibintu nk'ibyo noneho rero sasa iyo ugiye kureba twebwe bibiri ivuga iki bibiri iravuga ngo mbese ni muzi ko uyu murimo dukora ari budutunze bibiri ariko Paul yavuze arongera avuga ngo mbese ngo ntimugahambira umunwa w'inka ihonyora ngo kuko abakozi b'urusengero bagomba gutungwa n'ibyo mu rusengero cyo gihe cyumvise aho rero bametere niho batabashe kumenya ibyo bibiliya ngo bashe gusobanura aho ngaho abakozi b'ibyo buruse bo mu rusengero batungwa n'ibyo mu rusengero bavanga aho ngaho bametere ntibigeze bahamenya aho ntabwo bahamenye wabyo kuko Yongwe araregwa kwihesha ikintu cyundi akoresheje uburiganya wabyumvise neza noneho bibiri kavuga ngo mbese ni muzi yuko uyu murimo dukora ari wudutunze icyo ni kimwe icya kabiri Paul arongera avuga ngo bakore no bambere ibice 9 aravuga ngo ntawahambira umunwa w'inka ihonyora aravuga ngo mbese mwe ngo mbese abandi bako mubibakorera kaswe twebwe Pastor Kuro wabyumvise mbese abandi bako mubyabaha kaswe twebwe none ugiye kumfasha yego tujye kwinjira mu bibazo ariko uzajya bihuza n'ukuntu ejo mu rukiko byari bimeze byari bimeze icya mbere cyaye mu rukiko ngo kidasanzwe nuko ngo ejo ngo batanze ingwate mu gihe cyo kujurira tera kabonetse bwa mbere byagenze gutuma bavuga ngo batanze ingwate yatanzwe nande yari ingwate y'iki urabyibuka ku munsi wa mbere wiburanisha mu rukiko rw'ibanze rwa Gasabo kibagabaga twakoranye ikiganiro na metere Francis ku murongo wa telefone turambaza tutese ko mu rukiko kenshi dukuze kubona abantu batanga ingwate iyo victime asaba ko yaburana ari hanze cyangwa se umwunganizi we amusabira kuburana ari hanze akenshi tubona batanga ingwate arasubiza ati ingwate natwari dufite
niko yasubije bati ngwate ntayo twari dufite noneho rero ku munsi wejo hagaragaye umusamariya uyu musamariya ni bya bindi umunyarwanda bya umwana mwita ndicunguye no mu pastoro wa Yongwe wimitswe na Yongwe utuye imasaka witwa Emmanuel yego uwo niwe wazanye icyangombwa ciwe cy'umutungo w'inzuye afite imasaka agihereza abavuka bagishyira muri systeme ya dossier ya Yongwe wabyumvise ndabyumva cyane nubwo ngo muri systeme ya dossier ya Yongwe umushinga cyaha muri systeme yahise abona icyo cyemezo cy'umutungo yego abametere nabo muri systeme bari bafite icyo cyemezo cy'umutungo urukiko narwo rwisumbuye rwa gasabo rwa muri systeme rwari rufite icyo cyemezo cy'umutungo noneho sasa ejo ngize gutya mbona ikiganiro mvuga ngo ikiganiro subiramo ngo ikiganiro ngisubiye wakoranye n'umuntu witwa Metre Redwema Solutions aduci intege nda ubwo baci intege aho yaduciriye intege naho yavuze ndiriya ngo wate ngo ntakivuze niko yagize tukibaza se kuki ntakivuze kandi mwibanze mu kigo rw'ibanze rwa Gasabo ingwate ntiyavuzwe ariko mu rwisumbuye mu bujurire ingwate yaragaragaye rwemaje abyangiza byose twizera akanwa ka Rwema cyangwa twizera Imana cyangwa twizera amategeko nuvuga ngo ni ibintu bitatu nyine ngo turebe agatatu rizere ubwo ngaho turagendera kuri analyse Rwema yaravuze we avuga ngo ubundi ingwate tangwa mbere hanyuma ngidahari musaba ko urubanza ngo rusubikwa kugira ngo mbe muyishaka kuko ngo mu bujurire ngo n'undi mwamuvuga kuri bya bindi mwavuzeho mbere mugarura ibyavuzwe mbere nta bishyashya bizamo akavuga ati kereza uvuga ngo ubuyongwe hari n'abandi bareze batanze ibirego ntabwo ubushinga cyabo kwe kubizana mu bujurire oya kiretse mu kereka mu mizi niho muri ya minsi 30 ubu ya minsi 30 nibwo biba birimo birakorwa mu mizi nibwo wazana ibyo bindi bikabishyiramo mu kiganiro urumva hanyuma aravuga ati rero nabyagenze gutya yego ntibyakwirengagi ntibyakoreshwa ati cyeretse yego niko yavuze aho kantu sinzi aho yabikura he yego ati burya hari abapasiteri hari abacamanza hari abashoferi hari abakomvayeri hari abamotari ngo bakoreshwa n'umwuka wera yego tuvuga urugero imana ikakunda ibineguro ziko urubanza bajya mu mwiherero bacamanza bakavuga n'umusomyi yego ati kereka najyamo umwuka wera ukaza ku mucamanza ukamubwira uti nyamara yongora arengana ikamwira ku buryo arengana ntiwamurekura aho nanjye niho mvuze ndi hari imana hari akanwa ka Rwema n'amategeko hari n'inyuguti z'amategeko ubwo rero muri ibyo bintu bitatu nanjye nizeye umwuka wera umwuka wera rero ushobora kuzagukorera mu buzima ibyo Rwema yavuze sinizeye ibyo Rwema nuvuga ngo hari ibintu bitatu ibyo Rwema yavuze ntabwo byanejeje umutima wanjye nanone itegeko ryubahirwe ku byo Rwema yavuze ntabwo nanezerwa ariko umwuka wera amanutse akamanukira umucamanza n'umwanditsi we abantu benshi banezerwa ko Yongwe atavuga ngo ataha twifuza ko ataha nta wifuza ko umugenzi wa guma ngo nawe wifuza ko ataha ndabyifuza nawe urabyifuza noneho rero mu by'ukuri twese twanababajije niba warabibonye ikiganiro cyo ku Rugendo TV n'Ikaze TV wowe wari ugiye amagana hirya hari umuntu wari ugiye kuyobora hanyuma ngusigariraho kujya nguze kubaza ikibazo nyuma Rwema twabajije umucamanza tuti ko ubu mbere mutari mwatanze ingwate uyu munsi wa none mukamwabonye ingwate mwayitanze ese ingwate ishobora kwemerwa bati ingwate yose yitwa ingwate nana maje ntese iyo ngwate mutanze ni agaciro kangahe ko mutavuza agaciro k'iyo ngwate ati igikuru ni ubu muntu ni ubunyangamugayo ati ingwate yo iza nyuma ati iyo umuntu afite ubunyangamugayo afite umuntu muri we akaba afite ubunyangamugayo urukiko rukamubonaho ubunyangamugayo ati ingwate ishobora kutaboneka ati noneho ingwate iza ni accessoire ati ingwate iza kugira ngo
yemeze urukiko ko ibyo umuntu asaba ko yajya hanze ari ukuri. Eh ati by'agaciro ko ntago naye ati sinya ntago nabibajije nyirayo ngo mubaze ngo ati ngwate yose ni ingwate. So rero biramutse ari ukuri amahirwe yayo ngo yagutahura abana ngani iki biramutse ari ukuri ko ingwate itemerwa nta kintu nyine yuko nta kintu yabimaze kuba barayitanze hariya amahirwe yo gutaha kwa yongwe abana ati bo biramutse ari ukuri ingwate itemerwa uyu munsi wa none iyo tubona ntabwo tubonamo abaregera indishyi ntabwo tubona abaregera ubwishyu ubundi hakabaye harimo n'umwavoka nk'abariya bose bakagombye kuba bafite umwavoka bishyize hamwe bagahita bagubuka mu rubanza ibyo kwema sinzi niba atarabikoze buriya rero hari icyo bita urabona buriya ubushinjacyaha ni minisiteri publique ubushinjacyaha burimo ni rubanda ubushinjacyaha burimo buraburanira abantu bose buvugira sosiyete yose ariko noneho kubijyanye n'ingwate kubijyanye n'ubwishyu ubu hakabaye haragobotsemo undi muca undi mwavuka uburanira bariya abantu ubwishyu bwabo bwo bariya rero nta muntu ugobokamo uragobokamo icyo gihe ingwate y'umutsitebewe ingwate ni muri cya kimbo cyo kugira ngo babandi bareze babashe kwishyurwa ibyo ntabyumvise ndi kubyumva cyane nuvuga ngo Yongwe aramutse agiye hanze yamaze gutanga ingwate cyangwa umwishingizi yamwishingiye Yongwe akaba yatoroka ubutabera bw'u Rwanda icyo gihe rero wa mwishingizi ya ngwate ijya muri cyamunara hakavamo ubwishyu bw'abantu wa mubare wavuzwe wabarega hanyuma hakavamo ni hazabu amafaranga y'ubukwe kwihesha ikintu cy'undi ni igifungo kitari munsi y'imyaka kuva ku myaka ibiri itatu imyaka nyine ngo ibiri itatu hanyuma hakaba n'ihazabu ya hazabu rero cyane cyane iriya ngwate ni ku ihazabu ya leta nyine ndabaza nti amahirwe yayo ngo yo gutaha nangahe ku ijana uyu munsi wa none njye sinize amategeko nkayo nka Rwema ariko ingwate iramutse itakiriwe amahirwe ntabwo sidimo ndafatisha 100% ari munsi ya 50% cyangwa hejuru kuko turi kuko niba wibuka neza wowe wahise usohoka uribuka wowe wahise usohoka hari umuntu wahise usohoka aze kwitaba kwa Je hanyuma umucamanza yabajije metere rugazura ati none se urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rwirengagije ubusabe bwanyu ko yabura nari hanze mwabugaragarije ingwate iryo jambo umucamanza rivuze iyo ni kwe wabyumvise umucamanza ubwe yavuze ngo mwari mwamugaragarije ingwate hanyuma ntiyumva ubusabe bwanyu ugukumva ko iryo jambo ubundi rihamya kuba kudasohoka kwa Yongwe njye ntabwo mbizi ariko umucamanza yarivuze kwizera we twari twicaranye wowe wari umaze gusohoka hanze hanyuma kwizera warabyibuka ko byaravuzwe no mu byo nanditse ukuntu umucamanza yabibajije nta kizere bitanga yarabaje ati none se mwaba mwaramugaragarije umucamanza ku rwego rwe ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo waciye urwo rubanza mwaba mwaramugaragarije ingwate yirengagiza ko yamurekura ngo aburane ari hanze mbonye ikibazo gikomeye nkibaza ikindi kintu nabonye abantu babigarutseho ni ikintu kiri kwibazwa cyane pe sinakubeshya njyewe umusinga ndabivuga bati aya ni amahano ariko ufite ikibanza muri uyu mujyi kubera iki pasta cyangwa usibye no muri uyu mujyi ufite ingwate ubundi wowe si nta mpyiko ngira ebyiri si mpyiko n'ingwate mbese ngo nta mpyiko agira mugani mufate impyiko ndakurahiye ibyanga mujyane ku iseta muzikuru reka mbaze kubwira aho nshobora kugira umumetero umeze nka kutava akanyitaje Octave wo mwihorera Octave nshobora kugira umumetero nkuri hagati ndamwitaje ariko banza wumve Octave yagaragaje umutima ugirwa na bake cyane bashobotse ku ijana uriya mutima wa Octave
sinzi ko 10 tubafite bameze nka Octave. Icyo kintu cyumva neza. Uriya mutima wa Octave ni nk'uyu mupastoro w'imasaka watije ingwate Yongwe kugira ngo urukiko rube rwayishingiraho. Yirengagije ko ishobora kuzaterwa cyamunara. Yirengagije ko izatezwa cyamunara. Mu yandi magambo none ibyagaho bikubiye rero. Nk'ubu yibeshya akaba yayitanze ataganiriye n'umugore. Urwo rwa tarusenyuka. Wabyumvise neza? Iki ni ikirego cyitwa divorce. Yaba ari divorce idasaba guca ku ruhande, idasaba ibiganiro. Idasaba iki bayita divorce direct kukurumva banza umve gusesagura umutungo kukurumva yaba yatanze 50% ya kwijana umugabo agafatana 50% y'umugore cyane navaha kantu rero usubiramo ibyo bintu mvuze yaba yatanze 50% ya kwijana na 50% y'umugore aha byose cyarimo bataganiriye n'umugore ngo umugore yemereye ingwate kwisohoka bikaba ngombwa ko bibaye ngombwa ku rukiko ruyemera bw'ubujurire rwamara kuyemera Yongwe akaba yajya hanze noneho Yongwe yajya hanze akaba yavuga ati mbaye ngiye kuruhuka telefone akayikuraho ubutabera bwa mushaka mu minsi bwa mutege urabona nka Theo ukwezi TV yategetswe n'ukiko ko azajya yitaba pariki buri wa gatanu wa nyuma w'ukwezi ni ryari rero yangwa atayubahirizwa gufatirwa ni igihe umuburanyi yabuze ubutabera bwa mubuze okay navuga nti rero abantu bose bari kuvuga bati iri ni ishyano ryacitse umurizo ntibyari bikwiye bati niyo wagatunguwe uri Rusizi wafata moti kuvana Rusizi ukaza wirukanka ntibyatwara amasaha 3-4 utaragera I Kigali uri Rusizi kuri moto uko ni modoka na masaha 6-6 amasaha 7 mu gitondo baza umve kera twajyaga tubagenda amasaha 5 ruse kamembe Rusizi si kamembe yego Kigali Nyabugogo nuvuga ngo Nyabugogo ya Kigali kugera kamembe mu mugi hariye yari amasaha 5 afunze ngabwo bitubara ni kamera zitaraza mu zitaraza ubu narindwe rero zaraje zaraje bitubara na moto rero ugahita bakanye noneho oya na moto buri nazo zirafotorwa aya moto yigeze ari ntari cyapiraguruka ni imodoka nayo byagenda gutyo ariko urumva moto nazo zisigaye zifotorwa ama plaque babihurizaga kuri iki kintu rero bati umugore wa Yongwe ni gute niyo watungurwa twese twatungwa twamenya mu gitondo yego kuki wahageze uvuye Nyamata si no mu gitondo ahubwo twabimenye buriya iyo bavuze ariko ni mu gitondo buriya mbere saa sita hose yitwa mu gitondo bati kuki pasta Claude wavuye Nyamata yahageze agatanga umuntu uvuye igisozi kugera ahantu nari umugabo ugiye kuburana bati aya ni amahano bo nibyo koko twese tuhagera twanahageze dutinzeho gatoya umugore wa Yongwe mu kakarisa Bibiane yaratarahagera ariko membu n'umupasteri wa Yongwe witwa Coroneye ni nanjye wamuhamagaye ndabimubwira ntabyo yarazi yego rero abantu nitwirengagize ko ejo guhera ku isaha ya saa 2 harimo haragwa imvura yitwa ya indi meze nk'impangukano iyo mvura ntiyabujije abadamuru b'abanyamakuru kuhagera baje na moto bari kunyagira damuru yabimenye nawe twese twicaye rusororo kandi damuru atuye rusororo nyine ndibaza niye mpamvu nyamukuru yahubwiye uvuga uti jihad muvunyi wa CDT yarampamagaye arambaza ati urubanza rwa Yongwe kwaba rwatuko numvise ngo ntirwabaye ati nihurise niho ndi ati jihad sarabizi nti ntabwo mbizi ntawe nahabonye ati reka muhamagare ahamagara jihad yari inyamirambo niba jihad moto karanyuze mu birere ntabwo mbizi ariko icyo nzi cyo ngo 25 jihad twari twicaranye mu rukiko noneho rero umugore wa Yongwe imvura yaraguye nuko kugwa rero nkuko mubizi abadamu baba bafite utuntu twinshi bagomba kubanza kwitaho kugira gute mu bintu nk'ibyo rero urumva kenshi n'utubazo tubanza umuriho urumva hari Yongwe TV umudamu agomba kubanza kumenya niba Yongwe TV yabonye umuriho icyo ni kimwe wabyumvise buri uyu mudamu ubu ngubu afite umugabo witwa Harerimana Joseph akagira undi mugabo witwa Yongwe TV yitaho akagira n'abana yitaho kumenya uko bajya ku ishuri ibyo byose rero biri ku mutwe w'umugore mu kakarisa Bibiane
ibyo rero byatuma ikindi nibuke ko nta modoka afite mu kakarisa bibiyane yagombaga kwatsa muri iyo mvura nawe ubwawe kugira ngo tugereho byarakugoye kugira ngo tugereho guturuka kakira aho tuye utugeraho nawe waje watose ubyibuke neza sinanje kureba umugabo wanjye ariko none se waruje kuri comment yavuze ako karusi keza ako comment bawe kuvuga ni comment ako karusi keza hari kiganiro urumva none ariko banje kumva impamvu eh impamvu ndikuzumba uzumvikana Jean Tije de waramubonye sinamubonye kwiza hari wabonye Jean Tije de Jean Tije de wo ni usigari director wa Yongwe TV baranaturanye Jean Jijo ikorera munsi kwa munsi yo kwa Yongwe ofisa muri yaziregeranye ofisa ya Jean Trimunsi ya Yongwe TV muri leta je se niho bakorera bose reka reka ama ya data nduvuga ngo amanaginga byose cyane nduvuga ngo Jean Trimunsi ntuza Yongwe akaba kuri flow yindi yo hejo aha noneho rero ubundi nange ndi mu bantu bivugira ubwo ikorera ubuhanuzi bihanurira ariko mukabyita ngo ni wa wundi wavuze bya bindi wacyagiye wa wundi ariko mantire avuga giti ni kuko nabwiye amani na rufa turi kibagabaga ndavuga nti mwese si urukundo mu mukunda nubu aramutserekeje mageragere mwese no gukura make karenge umwe atwara kamera undi mashini cyangwa se undi akagenda gutyo atitaye ko boss yamusize mu kazi arufa ubu nta uhari amani nta uhari sebo nta uhari ugasigaye abo tutazi arufa yaragiye imbere ariko bayo ko afungwa ahubwo nyine ukomeye yari yagiye imbere yuko afungwa nyuma ahita nagaruka direct Yongwe yafashwe arufa yagarutse okay uvanga ni comment ishaka gusanga Yongwe ari ukuntu yarabizi ngo gakeya aravuga ati noneho reka ngarure arufa noneho rero ubu ngubu Jean Tije Deo niwe wasimbuye arufa kuri Yongwe TV ubu Jean Tije Deo niwe muyobozi wa Yongwe TV okay uvanga ni ikiganiro rwema yakoreye kuri televiziyo imwe muri comment bashyiramo baravuga bati usiko benshi twitwaje imvura ejo yego baravuga bati par exemple umutanze comment ati umugore wakubwirwe ndate ntanga kuwawe akubwira ati ngo ndi nyamata ribe yamfashe yego umugore wanje yego n'iki kiganiro nahita givamo iki rero niyo mpamvu bavuga bati iki kiganiro nahita nshyira hasi mikoro ntabwo navuga ngo turongera ahubwo nahita nshyira hasi mikoro nkagira gutya rero niye mpamvu nshaka kwibaza uyu muravuga uti umugore wayo ngo bimeze gutya gutya na gutya ndabyumva hari ibintu byabayeho hari inshingano afite nyinshi birumvikana ariko ndanabyibuka nabwo icyajya bwa mbere ujya kumushakira umwavoka umbwiye ko yakerewe nabwo hose aho nagiye murira nawe hose nagiye mbuwa mbere abantu bakibaza bati nta kabazo gashobora kuba gahari hagati ya Yongwe n'umugore we n'ubundi nako ahubwo kataragaragara mbo iyo nibwira nibwira ko ujye tuvugana mu ntangiriro tuvugana Yongwe ari kuri ribu cy'imihurura kuri sitasiyo ya ribu cy'imihurura madamu we mukakarisa Bibiane yaje ahansanga hari nabwo banavuze gahunda y'umwavoka bati biga kubavoka bati duhamagarira uyu umugore wa Yongwe yari ahari yego rero nibwira yuko abatekereza ibindi abo nabashaka kugira ngo bazamure show bazamure show ariko kandi super manager ari amodoka ya super urumva ibyo byose rero numva nta kibazo gihari Yongwe n'umugore we ni amahoro masamasa abantu ari kumucira akaro rutega batuze nta kiyo murizo yo nta kibazo na gito gihari abandi bantu bari baza bati ese abantu ejo mwitabira urubanza ukuboko kwa Nzizera mwakubonye mu cyangwa ntako nta kuboko kwa Nzizera twabonyemo Nzizera nta n'izina Nzizera ryajemo Emabure nta wajemo itegeze igikoko cyabaye nawe uzagera kuri uruhare rwego numbonye kwa super manager irarenze nawe uzayigura ubu noneho ubonye ko perezida noneho yize nawe ya perezida se ko nzirwe bakari mu munda gukoresha perezida w'imihanda perezida w'imihanda bamubonye inde se kandi super manager harabivuga ko ariwe reka turebe ariko buriya reka dutegeze twumve ko ashobora kuba ministri w'imihanda w'urubyiruko super manager hu president of city president of youth urumva rero president of ghetto super manager of ghetto of youth super reka super tumureke ejo uri mu rubanza rwawe ngo nyine
yego abantu bareke hari abantu benshi ngabizi yo ari kubasakandari nkizi ngizi bishiramo nk'abantu tuvuga urugero bakwishyizemo bwa mbere yego bavuga ko wamufungishije bakimara kukuvaho bahita bajya kuri Nzizera yego bati Nzizera namufungishije yego nubwo hari abantu byumva gutyo ye mabure ahubwo noneho tuho ukwezi we yabishimangiye noneho tumenya ko Yongwe na Nzizera harimo parapara yagize ngo iki se ko ntabyo nakurikenjeye ko ndi mu mandazi Theo Wakoze TV n'izina ryanjye ryaje mu kiganiro Theo Yakoze ngo baganira na Yongwe bari mageragire ngo yamubwiye ko ngo abantu benshi ngo bari bazi ubwo Theo yaganiraga na Theo yavuze ibyo Yongwe baganiwe na Yongwe noneho aravuga ati Nzizera Mabure ni umuntu wahemukiye Yongwe ku buryo Nzizera Mabure ngo yarafite cano ngo yarafite televiziyo yitwa Ishema TV atari ya cyuma Hassan noneho ngo iyo Shema TV iza kuba Shema TV nyuma noneho ngo gakire fideli bari fideli gakire ni fideli gakire ninde uyu fungiye nawe imageragere wabaga muri Amerika wa wundi w'umunyamakuru wasanze se waje agasakisanga yafunzwe ntabwo yisanze nawe yaje abizi ibyo yavuze nibyo nyine yaraje azikora mufunga indigakire yaraje azikora mufunga kuko bamugira inama nyine akagororwa noneho rero Gashema sorry gakire na Nzizera Mabure bari bafatanyije televiziyo yitwa Ishema TV noneho rero Nzizera Mabure aza kubwira Yongwe ngo afite lisanse y'Ishema TV ngo ya agurisha Yongwe license lisanse y'Ishema TV wabyumvise neza noneho Yongwe ngo amuha miliyoni 20 zari kwa 25 ari na magambo yasobanuwe na Theo Wakoze TV Yongwe izo miliyoni azikubitira Nzizera aza Nzizera noneho nyuma yaho Yongwe ati rero ibyo yangurishije narabibuze nsubiza amafaranga yanjye kuko Nzizera ngo yari yarahaye sheke Yongwe Yongwe ngo agiye kuri banki asanga iyo konti niheruka no kuba yakora no mu myaka nk'ingahe asagira funze Yongwe ajyanye ngo ikirego muri ribu noneho oya noneho Yongwe yagiye muri ribu Nzizera aramuhamagara avuga ati ngwino nguhe sheke ugende urotire amafaranga yawe nta mpamvu yo kuduserera muri ribu Yongwe ntiyajyana ikirego muri ribu noneho yahawe sheke na Nzizera ngo agiye kuri konti asanga iyo konti yaruka gukora nko mu myaka ingahe yatambutse ntakiriho ku buryo ngo yari yamuhaye Yongwe zari miliyoni 25 noneho ku buryo Yongwe ngo byamuteje n'igihombo cy'inzu ngo yari afite ku irebero yanziza kugendera muri ibyo ku buryo ngo Yongwe yari yatangiye iyo nzu iri no mu manza ariyo mpamvu ubona Yongwe yabuze ingwate atakaba yabura ingwate y'inzu nziza yo kwirebera iyo nzu ubu ngufi twa Nzizera ntirumva urumva iri mu manza uko biri kose urumva niho byerekeza Yongwe asabwira uwo Theo kubya Nzizera we yavuzemo ko nawe urimo amufungishije ati Theo yaravuze ati Yongwe yaramubwiye ngo ati Claude yashakiye umwavoka atari ko numvaga nyirizira nishakira umwavoka wanjye twivuganiye neza tukagana akantu ku kandi ati ntabwo ikibazo ari amafaranga atanzwe na Sarongo sayatanzwe n'umuntu runaka uturutse kuri kwa Claude si umudesipura wayatanze wo kuri Saidi ya Claude ahubwo ikibazo ni komunikasiyo itaragenze neza ati rero ati rwose ntabwo ikibazo ari Sarongo ikibazo si Claude ko yatanze amafaranga batanze amafaranga atahubwo komunikasiyo ntiyagenze neza aho yanatumye n'umupasiteri witwa Coroneye aramubwira ngo umbwire Pastor Claude ambabarire Coroneye yarabimbwiye cyangwa ni sawa mbara wifata ukuntu Yongwe je arifashe gutya kugira ngo baze sawa rero hari mpamvu nshaka kubikubaza no kugira ngo tubikore si ukumushinyagurira ahubwo nshaka kugira ngo abantu babone iyo geste kuko hari umuntu ugiye kubona ikiganiro cyawe bwa mbere kandi gutya gutya imbeho hari harimo imbeho kwifata gutya hari harimo imbeho urumva kwifata gutya hari harimo imbeho imvura yaragwaga harimo imbeho turiya dushati natwe n'utuntu tumeze nk'utuntuze turi aho tuba umuyaga ubuhuha urumva rero imbeho yari imbeho nyuma naho umugore aziye yakererewe nyine yatinze ntihari no kumuha agatenge byibuze ngo akifubike ntibyemewe urumva rero ntabwo gufungwa ni ugufungwa ni bya bindi baciye umugani mu kinyarwanda bavuze ngo umugabo aseka imbohe guseka ko umuntu afunzwe
nawe ejo buzafungwa n'ejo wundi buzafungwa cyangwa wawe bazafungwa ahubwo icyaba cyiza kwishimira ibyiza bya mugenzi wawe nibyo byiza kuruta kwishimira ibyago bya mugenzi wawe iriya shusho ya Yongwe ameze kuri ameze nk'uwaheranwe n'agahinda yego abenshi bafite agahinda nk'abafata gukonja yakwiye guhishusho ki abantu bose bari kuri zimbuga dukoreraho abantu bafuge cyangwa se natwe tubitinya cyangwa n'abandi bose babitinya iriya shusho yo kwigunga kugaragaza agahinda kwa Yongwe kuriya ishushanyije cyangwa se igaragaza iki ishushanyije gutekereza no kwitekerezaho no kugira ibyo yibuka urumva nanone hari igihe yigeze akora ikiganiro avuga ngo nafunzwe nduyu nafunzwe nduyu nafunzwe nduyu bazongere bafunge bazongera kumfunga urabyumva neza ururimi gira gutya ururimi ni nyama yigenga urabyumva neza hari n'abantu numvaga ejo bavuga batese wa muntu bavuga ngo afite Yongwe Hotel Yongwe TV Yongwe Transport Yongwe Coffee ati ubuhaburi ingwate gute ni gute umuntu aza azana ingwate y'intirano atunga ubaha ngaso gufeta urukiko ati kandi nawe Yongwe yari yemere ko telefone yanyuzeho amafaranga menshi nawe atazi umubare wayo akanyura no kuri telefone y'umugore we n'abafunga ama account urabyumva neza bati uwo mutungo waba waragiye hehe watuma Yongwe aburi ingwate ahubwo se wagiye hehe koko wamugaye ntabwo mbizi byaba no muri Yongwe TV byose birashoboka ariko urumva yagiye ahura n'ibihombo byabamwe mu buryo mwe cyangwa undi ariko kandi ibyo ntabwo twaka ibyinjiramo cyane urumva nyine ni bya bindi ariko Yongwe kwari ukwizera yazamuraga kwizera kwa Yongwe Eya Yongwe Hotel Yongwe Trans ariko iyo hotel yo yaranavuzwe n'ubundi ko yari yasabye amayeri 300,000 ne amadolari ni bari ibihumbi 300 byo kugira ngo afatanye business n'umudamu w'umufaransa sa ya hotel kuri hotel yego ariko ngo ntabwo byakomeje iyo hotel ntiyakomeje okay so tugana ku musozo ibiganiro bajya babireba bayongwe kuko ari muri hari ya imageragera kuri babajya babereka televiziyo bakabereka nk'utuntu ugasanga arabibonye n'icyo wabwira icyo nabwira Yongwe cyangwa se ndabanza mbwira Yongwe cyangwa mbaze mbwira abantu banza ubwira umudamu icyo nabwira umudamu we namubwira ngo nakomere kandi ibigwira bigwira abagabo cyangwa se ibyago bigwira abagabo kandi gereza ni y'abagabo n'abagore ugeze imageragere nibwo ukareba ukareba side ya horo ya sare y'abadamu basurirwamo ukareba sare y'abagabo basurirwamo nibwo wamenya ngo gereza ni y'abagabo n'abagore nta udafungwa gufungwa nibyo abantu bose rero ntawakwishimira ibyago bya mugenzi we nibyo nahoze mvuga ariko kandi nibwira ko kwizera kwa Yongwe niko kwatumye benshi bazamukiramo abandi bavuga bati ya hoteli yavugaga se ya buri ngwate ya Yongwe kofi ntabwo ibintu nk'ibyo ariko reka tubabwire ngo nta mvura idahita